Kazokomeje gukurikira gahunda za BTN TV zigiye zitandukanye. Uyu munsi turi kwa gatanu itariki 26 z'ukwezi kwa gatanu cyangwa ukwezi kwa Gicurasi. Hanyuma rero ingenio Sports Zone ya nyuma muri kuno kwezi tugiye kuba twageza ariko ubwo ni Sports Zone yo kwa gatanu ya nyuma. Pana kuvuga ngo ni ya nyuma muri uku kwezi, ni kwa gatanu hanyuma undi wa gatanu w'icyumweru gitaha azaba ari ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu. Hanyuma rero makuru yacu y'imikino n'undi dufite byinshi tubuze kugenda tuganiraho kuva ku isaha y'isasaba kugera ku isaha y'isamunani. Aka kandi murabizi ko ku munsi w'ejo kwa gatandatu kuva ku isaha y'isatatu kugera ku isaha y'isatanu za mu gitondo tugenda tugana ku makuru y'imikino menshi agiye atandukanye. Uyu munsi rero uramutse utakurikiye n'ikiganiro cyacu ushobora kuba dukurikira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuri YouTube channel. Ikiganiro cyacu tugisangaho ni BTN TV Rwanda. Ikindi kandi masaha uba masaha atara ya sporo ushobora kuba wajya ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye ugasanga sport update cyangwa se breaking news cyangwa se amakuru aba agezweho. Hanyuma rero kuri Twitter na Facebook niho urubuza kubasa udusanga ni kuri BTN TV Rwanda. Hanyuma kuri Instagram ni BTN TV 250. Ikindi kandi kuri TikTok naho ni BTN TV Rwanda. Hanyuma rero muri aya makuru y'imico cyangwa muri Kiganda Sport Zone ntago turi kumwe n'abafitanye kuri bagiye batandukanye. Turi kumwe na Jia Sana, turi kumwe na Gorilla Games, turi kumwe na Ngufu Gin Limited, turi kumwe na Intracofit, Matera Rwanda Form, Nobilis ndetse na Sentinel. Ikindi kandi turi kumwe na Matera ya Dodoma. Ni byose rero turi kumwe nabo bafitanye ibikorwa, turi kumwe nabo mu Kiganiro Sport Zone. Hanyuma rero nibisanzwe murabizi ko tuba turi babiri mu Kiganiro Sport Zone. Muri kumwe nanjye Serge Kayitende ndetse na mugenzi wanjye Migo Saddam. Meze neza? Meze neza na kibazo. Biragenda. Ukarakoste k'umuhondo se urimo uratekereza kuri Etoile de l'Est yawe yazamutse? Yambara umuhondo se? Ye, umuhondo n'ubururu. Ariko ubururu ngo ni bwinshi. Nuko mu mino minsi, muri se uretse no mwaka ni gwamba umuntu n'ubururu, undi yambaraga umuhondo n'icyatsi. Kandi umuhondo nabaga wiganjemo. Rageze tugomba kuyihindura. Sikuzira bakiranye za area zidafite hatariho logo, ntuhamenya niba ari Etoile, ntuhamenya niba ari iyi. Aze kumugaya ntari kandi ko kwiriwe. Cyanditse imbere n'inyuma. Wabona wenda ari z'amavubi. Wabona ari z'amavubi nta wamenya. Ari z'amavubi ntabwo zikoze kuri. Z'amavubi ni area original ifite uriya murongo utandatu. Uturuka hano cyangwa uturuka? Ubucamo hano gutyo. Ni nkuru neza ya Etoile. Ariko ziriya zice za Etoile ntabwo ziri kuri karite ya z'amavubi. Ehe, cyane na none. Ariko nyine Etoile de l'Est kumugani se kuyambaraga icyatsi n'umuhondo ubundi byaje kugenda. Icyatsi yabona ku muhondo wa FU. Icyatsi n'umuhondo wa muhondo wose hano bari mu cyatsi no ku makabutura bari mu cyatsi. Ubwo bwa ni umukara nyira. Aya ni icyatsi. Etoile de l'Est. Ni icyatsi. Ni icyatsi pe. Ntabwo bwa ni umukara. Kwari. Etoile de l'Est rega no kugira ngo umuntu ayibuke. Ikipe si imaze imyaka 10 n'ingahe itaza mu cyiciro cya mbere, hafi 20 n'ingahe. Ejo bundi yari irimo. Ndi kuvuga mbere yawe. 22 ntabwo twazamutse. Hanyuma mbere ya 22 zaraciye imyaka ingahe. Kubara ibyake waba zisi. Urumva nyine kuyibuka byari kutugora. Kandi nze ejo bundi, ejo ndari umuhondo n'icyatsi niyo yambaraga. Ejo ndwari umuhondo, ejo bundi rwari umuhondo n'icyatsi. Ziri jezi twazamukanye ngiyi. Si umuhondo n'icyatsi se? Nta cyatsi. Kirimo. Nta karongo kamanutse. K'icyatsi. Iyi rero ndazizi. Iyi nese nyishaka. Shaka si. Shaka icyatsi n'umuhondo. Tugomba gushaka jezi nini ibara. Shaka move se nk'iya Jeunesse. Aya. Ko amakipe yambara nka kuriya yambara gaza nka za gicumbi usanga zifite imihondo. Ako se gicumbi ko nawe ahubwo gicumbi ntabwo kigira umuhondo. Si yambara ya myenda yawe. Gicumbi umukara n'icyatsi. Ya myenda yawe igize. Y'umukara n'icyatsi. Iyi bayivuyeho. Ntabwo arahindagura. Nase babigenza bari mu kwa mu. Yo makipe yo mu Rwanda niko makipe yo mu Rwanda meze Saddam. Tushyigikire. Ntabwo ari byo ariko se noneze babihindure nta bushobozi. Tugomba kubihindura vuba. Ariko ubushobozi muze si ubwo kumufuka. Nubwo mu bitekerezo nyine ubundi rega ibintu byose byapfiriye mu bitekerezo n'ahandi. Byose bipfira mu mutwe. Ibintu byose bipfira mu mutwe. Wowe nimba utazanye igitekerezo cyo kuvuga ngo bahindure izo jezi. Byibuze watangije igitekerezo bacyanga ariko cyagezeyo. Ubwo bazaguma kuri zo bazabona ari sawa. Etoile yazamutse bimerita ariko ngo ukibura nayo. Ikibazo ni uko ibaza ngo izamara igihe kingana iki. Ntashobora kuba yakimara ese Rwamagana rero ntagiye kugumamo. Hari amakipe y'icyumva izina amazina yayo uhita wumva ko atari seri. Ntiyiheze. Ubundi ikibi ikipe gicumbi. Cyangwa se nk'ikipe twakifatanyije. Ateze no kuzaba seri. Gicumbi FC. Etoile de l'Est. Rwamagana. Na Espoir.
na Rwamagana nuko rega baragivu na Espoir na yongiro Espoir yo na vangire Espoir kugira ngo izazamuke izazamuka bambajije izagora Espoir ne yazamuka izakomeza kubaho nyina ari kipe kibi cyane kandi zamuka nyina ku maforce kandi nabwo ntibyakunda amakipe yanze kujyayo nasikije mu tsinda rimwe na Gasabo nazanye Gatare ugashyira mu tsinda rimwe na Nyagatare ugashyira mu tsinda rimwe na Kagera ukashyira mu tsinda rimwe na Amagajende ni hafi ukashyira mu tsinda rimwe n'ugwafatiza ikipe zina za Rugende ugashyira mu tsinda rimwe na Kirehe do ya do nabwo uzuko no batazajya ubundi se kuvuga ngo batera forfe arere turwo nibajyayo bajya bayagabana eh ubujya bayagabana kabisa akunizere kumeze neza wa gatano utangiye neza kabisa amagripe se ko numva ashaka kukwataga nabonye mwene mwese n'icyo rwora amagripe hari umuti witwa ngo ni Fevlex ugura n'ibere 600 Fevlex gutyo umuti nabonye rwose ubu n'umuti ushyira mu kirare cy'amazi meze nk'ifu ariko iminsi bariye ibiri ariko icyo gihe biterwa n'umubiri w'umuntu wari wose iminsi ibiri bihita birangira rwose kijyanye n'imiti buriya biterwa n'umubiri w'umuntu ukuntu umeze kuko ushobora gusanga uvurwa na paracetamol ariko hari undi we ashobora no kunywa amapaki atanu yayo cyangwa se ndanywa umuti atirije na za action na za njye sindarwara nuko njye sindarwara ngo nywe umuti nongere ngusubire byanze iyo ngumaze imita nkira kwanze njya kumana narakiza eh na kwate mu minsi itatu yabo ni kwate mu minsi itatu oya mu munsi wa mbere uwa kabiri mu gitondo mba nakizo ya ntabwo naparika yita yimaze rero ikibi cyayo yigarutse iza ifata ya handi yari garukiye habaho icyo bita muri medicine bita resistance abantu indwara ikanga umuti pe kuri kuri kubera ko wumuye nabi njyewe rero ntabwo kirazira nubwo nayirwara nijoro mu gitondo gacya nakiza mu kapiteni se abonye ko arembye bikomeye cyane indezi eh yarwaye arwaye cyane arwaye ikizi ko nabonye sa postinga twamuvuje ahantu hose byanze yarwaye ikizi kandi kandi two byatiyobe abawe tumusure rero byayoberanye n'utumbere Yesu azakugirira neza mu buzima bwawe twavuganaga mu kanya utumbiriye mwami mwana w'Imana yabaye ikizi kandi abandi bataba numva bari hafi gukora imyitozo kandi yari avuye muri ruka ndi kuvuga pana pa imyitozo ya pe ya kipe nasionali yabaye iki Nzo je kumvuza buri ngwara. Nta mvune se. Wapi? Kano bacha bari kibazo gikomeye. Komeshi. Ko utumye ntinyamo. Ko utumye ntinyamo. Akazi cyane. Turakara udupanga uburyo tujye kumusura rero. Panga uburyo tujya kumusura cyane amaze iminsi ingahe reba igihe aperi ikina na UR match uheruka se match se uheruka tajya duhura se burya yararwaye sibese ubwo nyine kiragiye ubwo yararwaye ahubwo no kutabi romaritse kuko iyo match ura mukino wabaye kandebe neza igihe nyirizina kuko hari kuwa gatandatu ya match ya gatandatu ndabyibutse kuko eh njewe rukumva ura mukino wabaye hashize kuwa gatanu si mukino wa 1987 kuyinuze eh nyuma yaho rero nge nahuye nawe kuwa kwa kane ubwo rero twahuye kuwa kane njye nawe ebaba we ni ukuva kuri iyi match nyine byose biba ibindi bindi mani mukize rero kapiteni wacu kabisa mani mukize asubira usa ari mu bantu tugenderaho namusimbura mukino amusimbura turabona afite imbaraga za danje witwa Nikora rero ako Nikora sirahererera Nikora mperuka binyaruguru ako numbaze ngo rero cyabinyaruguru nyamagabe hafa aho ngaho
kurangwa aradukurikiye cyane kabisa niko ara umunizere ko umeze neza hanyuma rero makuru yacu imikino tatuma sosorange soso barimbye se mu ndirimbo ya bana soso mu ndirimbo ubita sorange mubwiye ati how are you my friend umeze neza mutoni sorange barize nimba umeze neza cyane hariya ikanombe uvuga ati rwose ngo niko arareba inyamagabe magaje yani dore yarazamutse rero nizere ko Suranje se mukwereke mpaye nka rero ngo agiye urusize imbiri Suranje ko ntewe ubwoba ra ngo ute bwa bwikize ugenze biteze awe ihonda ari umugoroba se singuyu se kamunyereke akurabona ko niki kamunyereke neza nyine mbanze ndebe soso ibyo ubwo umbwira ariko eh hano watinya muri wakwitonda mutoni Suranje bamwita soso wa soso umuntu yafuye inyamagabe yagira usize imbirizi uyu muntu tuzabonana vuba uyu muntu avuye inyamagabe akagira usize ngo muri imibirizi nyamagabe yavuye inyamagabe agira usize ese ubwo nyine tuzabonana vuba imibirizi imibirizi se singira ngo bazaniruka kuri eshatu ni kuri eshatu eh ni kuri eshatu kuko byari byari mu kwezi kwashize barawe suspending ubwo niyo gahunda mujyanye oya niho ari gukorera ubwo mvu umuntu ngira tuzabonana ubwo muzongera kubonana yaje nyine ubwo yaje nkina cyangwa mwahuriye nk'imuhanga mu cya kabiri tugomba guhura mu cya niko ratsahura mu cya kabiri imibirizi rwose ni kure ubu kageza zaba ari ku itariki cyashaje ngo uyu muhungu uyu ngo ugiye nkinjye kwiga muri university bwa mbere uyu muhungu uyu ngo nakubwiraga yari sepe urukumva yari sepe hari nyine muri seka ayobora abitwa ba Hope aba Hope uwitwa Hope se sumuza akoraga kwa Kenis irindi zina Hope ndi harya kwa mu Hope asomaga makuru gute swa buta mu njyanye n'amakuru asanzwe buri abantu kugira nzamenye abantu babigoye aho na wundi nzo bazi bakira na wundi nzo muri sport ngenzi yayobora kuri RBA ako ko promuzo kuri 1 wakoraga kuri 1 ubu ngubu sinzanisiga apana winzo Hope wundi se wakusomye makuru n'iki n'iki eh muri ya usaru no tutu none sizi bera kubwira agiye twa Hope uracyaje byabaye mu mavuye beka Hope ubu ari se pro abo tukigera twabonaga rumwe bana tuvuga turi ya muntu mu mwitondere mu mwitondere kabisa nikora rero arazambye ati rero wa mujene we twe turagiye ariko katuye kuko twa tujye gutanga amatopic yuko ya tuzaa defanda wa miti ya mo topic hii jita kuya wanzaa ndiki jita wanyine harangu ya ti andika topic vuga ngo uruhare rw'itangaza za makuru mu guharanira ubumwe n'ubwiyunge nyuma ya jenoside ya topic nara ya anditsi mpa manota menshi cyane nikora rero wasanga utarana mutamo n'uduhanga mugura kamwe se ko ari kure none se umusaza n'igenda gye birabe ndo byanga umuntu ngora ngo yabaye gye ngo nuko utari kumwe ikora ngo byaba bikemuye ubusa ako sibona gukora mu karere wowe nimba mu karere be ni kode yigaragaza ari uta nawe akoza kugira ngo atege muzategereza aya turugero ni umuntu ari mu azambwira ngo arambwira ngo ngo naza niba be ari muri state akoze kora ngo bakumugura kanu yama katopi akigaragaza kugera aho yani kigali katopi kananyoro ubona ko ni iki ko watamiza umuntu ni nyamasheke aka na katopi kanyoro kubona makuru guko nakoze kumurenya nimba yitwa ngo gashonga wo mu karere ka Rusizi byanyuze kubona bitakoze ku karere k'iwanyu ukajya gukora aya gashonga nyine niho nabwo ugomba gukora amakuru meza kandi yizewe ibintu by'igorora se na za museke weya subiza zagorora niho babaga bari na za museke weya umuntu ni bumanzi umusimburo w'ibitekerezo igorora by'umwe n'ubwiye hanyuma muri sport zone tuba turi kumwe na j asa nombwa ko mbigura amafaranga 200 gusa midesa rwose ukaba wayinywa ibintu ukanyara neza cyane ndumva ya pome ndumva nta kibazo waryo yose kuri pome ndumva ntari byo njye akantu kwanywa we nkumva rwose nshize inyota abantu bakagure cyane ku isoko urumva ko n'umujyi ushyushye cyane cyangwa se ikirere cya kigali kirashyushye udufite rero utu ngutu nta kibazo ushobora gutemberana ushobora no gutega moto dufite mu ntoki ushobora no kujya muri bisi kwa steri isanzwe uzifite rwose ubona ko hari akantu gasa neza aka ni sawa ntuze kumwe kumundogeza ngo ejo bundi ni nambuka uzi ko nkazakajyana se ni nambuka ahandi katikati nzagenda ngafite
abana azubaza rwose. Wa murenge ngo wagashonga, wagashonga ngo no haba ibitaro bya Mibirizi, niho biherereye. Mibirizi Hospital. Niho biherereye. Umuje none none nawe yibera. Acha wenda gusura nimba ku bintu bimeze. Kuko ngo bagusubira yo nkashima abantu bamaye makuru kugira ngo ibintu bigende neza. Wagezeyo. Ageze ariko nagendaga nyemesha cy'amakuru mitangaro kuri agende bashire na jia sana mu gakombe. Mwese ni ko rajia sana mu gakombe. Nzayikuzana rwose muzagira ikibazo nange mba ndi kuko nkwa gake gake. Bwo rero bayigure bayiha abana bajyane ku ishuri. Baziko bafite forume. Hanyuma ushatse wahamagara kuri 0782213044 mu gihe wifuza kurangura cyangwa se hari ibindi wifuza gusobanuza. Rero tuba dufite ubwoko bwinshi bugiye butandukanye, pome, izindi nizo turimo turanywa, hari ikozwe mu icunga, hari ikozwe muri mango cyangwa se mu mwembe, ndetse rero hakaza n'izo zose n'izitari gukoresha tukongeramo ji y'inkeraza kuba ubwoko bwa kane. Iyi ngiyi rero ukuntu nanditse hasi, mubyeyi gurira umwana ji ya sana. Rero ntabwo ari umwana gusa uyinywa, umuntu muto n'umuntu mukuru bose barazemerewe. Ni generiki ku bantu bose, abana, abakecuru, abasaza, abantu bikwerera, abantu bose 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 barabyemerewe cyane. Hanyuma rero tunari kumwe na Gorilla Games, makuru yacu y'imikino. Gorilla Games rero bihabaye ku bantu bakeneye kubetinga ku mikino itandukanye. Mwaraye murebye match ya Manchester United n'ikipe ya Chelsea, wari umukino agomba gukiza abantu. Ko match ya Manchester iri kubera 1:65. Nari kubwira ariko ejo nabivuze. Ubwo burashe mu bijana y'uwatu match rese. Rero cyose kabisa. Byari birori kabisa hari ya Old Trafford. Ubwo rero abantu ba betinze kuri bet biri daranizere ko mwatamiye kabisa bikomeye cyane. Hanyuma kandi ukamenya ko muri Gorilla Games bagufitiye gahunda weekend jackpot, baguha imikino 10 bagihitiramo, wowe ukagenda uvuga uko izagenda irangira. Iyo bigenze uko babivuze ukabukira miliyoni zawe 10. The lastest one uheruka kuyitsinda yitwa Bizimana Felix from Gicumbi. Rero nawe ushobora kubikora uyu munsi, ikimuri kikazarangira nawe wayari tsindiye. Nyuma kandi muri Gorilla Games barambwira ko uyu munsi umuntu utaruzi imyaka 18 yemerewe kwiyandikisha. Oya, ntabwo byemewe. Ubwo rero utariyandikisha uyu munsi kandi akanyenyeri 8:8 urwego, aho ni kuri USSD code cyangwa se unyure kuri www.gorillagames.co. Hanyuma rero ushobora no guhamagara kuri 0788 83309 cyangwa ukagana ishami rikwegereye rya Gorilla Games bakagufasha. Rya Gorilla Games bakagufasha. Hanyuma rero twebwe tugeze ku munsi wa 30 wa shampiyona yo mu Rwanda, Primus National League. Wenda tutari turimo dukomeza amakuru yacu y'imikino twihuta cyane. Primus National League rero umukino n'umunsi uribuze kwibandaho cyane ni umukino ikipe ya Rutsiro yakinagamo n'ikipe ya Kiyovu Sport, n'umukino bagomba kuzakina ku munsi wo ku cyumweru, aho bazakinira kuri stade ya Muhanga. Tumaze iminsi tubivuga cyane, ariko ejo bundi Perezida Nibwo yari mu Burundi arimo aratangaza, atanga ubutumwa abo abayobozi, arabwira ati rero ubu nibwo Kiyovu bakeneye. Sida uremenyanwa nawe kuba ngo arwo Kiyovu ikeneye abafana bayo. Ah sha, cyangwa nuko izi nazishyira amafoto y'amashusho ya Rutsiro n'ikipe ya Kiyovu. Yako icyo batakoze mu mikino 29 ishize, kandi ibyo basabiraga byari biri clear kurusha uko ngubu bimeze. Avuga ko ubaho bigeze eba iyo match ashaka kuyitsinda n'abadiversaire babo bagatsindwa igikombe bakagitwara, ariko nyeka ko uyu munsi nta muyovu nabwira ngo yishyire kuri pressure y'igikombe, kubera ko bisa naho cyagiye, kubera ko bahanganye barabazi ko bakomeye, aho bahanganye barabatsinze, ya peri yabatsinze match heruka igikombe cy'amahoro. Navuga ko rero ni ntabwo uyu munsi nabwira umufana wa Kiyovu ngo ahari ngo ni match Kiyovu nizaba yatangiye ngo azajye inde atitire cyangwa se yumve ko hagize ikiba kindi ngo cyamutungura. Bishobora gushoboka cyane cyo bishobora gutsinda match yayo apere igatsindwa na igatsindwa. Ariko hagati yariyo na mu gihe rero yaba yatsinze Kiyovu nayo yatsinze nta kibazo. Ikibi ni uko apere yatsinda na Kiyovu igatsinda, apere izatwara igikombe kubera ko ibitego byinshi. Ariko uyu munsi umufana wa Kiyovu ntabwo namwoshya rwose ngo agishyire kuri pressure ngo biracyashoboka ngo ibintu bimeze gutya na gutya. Yego birashoboka mu mibare, ariko realite n'ikiri kuri tele biragoye cyane ko uyu munsi umufana wa Kiyovu yaka iki gitanga seke k'igikombe ari cya Kiyovu Sport. Yego nibyo match yabo yazaba igikombe, match bazakina mu Rutsiro ubwo Ferwa ejo babitangaje, nibyo igikombe Nyagatare kirararayo na no kuri match ya pere nabwo rekeza abagihari, ariko amahirwe menshi
nuko igikombe kizatwerera kuri stade ya Kigali amahirwe menshi nuko kizatwerera kuri stade ya Kigali aho APR zakirira Gorilla imwanga Kivu n'izabiri na Rutsiro inyagatari Sunrise ngo bafite gahunda yo kugirira nabi cyane Rayon Sports Rockets ibitego ku buryo ngizava yiruka none yakubitwa hanyuma tsinda kwa Rayon APR yatsinze na kintu bivuze kimwe no gutsinda kwa ikipe yose simpe nibyo ikintu cyangwa kwa Rayon Sports ikipe zireje ziri bira zanganyije na kintu bivuze ikintu kintu cyangwa indra situation no kwa APR yatsindwa wenda bakajya no kuruhuka ko match zazizabera nyine ibaze ko APR bagiye kuruhuka iri maze kujya nka bibiri none ugasanga no kwa Nyagatare kwa Rutsiro Kivu imuhanga imuhanga ugasanga no Kivu nayo igiye kuruhuka igifite ukanyagatare ugasanga na Rayon Sports iragifite nyagatare ugasanga cyangwa se ugasanga Rayon Sports igifite Kiyo zinganya APR yakubise half time nya andi ushaka kubona umuntu yikubise hasi bigeze ku munota 77 ndakubwiza ukuri ko abariyo barimo bari Kigali bahita bamanuka bigeze ku munota 77 APR yakubiswe bibiri kiyo zinganya Rayon Sports yakubise igitego kimwe bahita bamanuka mpamwe neza nashidikanye ko nabayo vuba bamanuka imuhanga bakajya kwirira show kuko baba bari imbere ya APR banganya amanota na Rayon akubunde kandi ibitego bundi bya Respo na Kiyovu. Kibifite itego byinshi ni yihera. Kiyovu izigaye 15 ni Kiyovu ifite byinshi. Respo sa agiri muri ibyo. Yuko yese. Asona nako arimo arahina urana sa ifite itego 15. Ugabona batsinze mu misi yanyu batsinze mu misi ya mbere mu hagati na gatarahagarara. Anyongera kubona izamu mu. Ako biragaragara ko onani yataza. Igihe bari batangiye kumutuka. Onani yataza kugagara ngo agenda yavunika bya hato na hato bidafite pfuna ruguru. Ona na bameze neza aha ako Rayon Sports imbere y'ibitego kuri Kiyovura Rayon Sports ifite 17 ubwo ire rusha bibiri ii ahubwo Kiyovura mutsinganyije Rayon Sports igatsinda APR igatsindwa Rayon Sports yatigitwara cyane mu gihe APR ninganya bizaba birangiye ubwo yasaba ko Kiyovu itsinda Kiyovu ni itsinde ibindi bintu bireke kugurisha ukora kubyo se ngo raka cyangwa rayera bara bimbiye ngo bame ako ntacyo mbijeje nta nayo babwiye ngo ndatse ikipe itsinda rero byo byitondera ikipe itsinda yanatsinze rega za police ikipe iraga rero itsinda rero yirusha abantu bose bakemera byo byitondera hanyuma se wowe nubwo uje vuna vuzo ngo bafana bazaza urabona bazaza urabona bazaje kandi natwe kuvuga ngo uremeranwa na n'umuntu n'umuyobozi wowe urabona bazaje uko ubibona urabona bazajyayo bazaba bagomba kujyayo abafana nyabo bazajyayo bazajyayo se asubu ngubu ko ngenda hayo Vedasti arashaka nayo kuyobora Ferwafa ngenda hayo Vedasti asigaye kitamage wandu uyobora United kandi mbibonye kuri Twitter ahantu nta kenshi hari igihe bari byo iyo mutarama aho ngaho nta n'umwe nemeye rwose ko kiyobitse ku cyangwa ashaka kujya muri komisiyo ya ekipe y'igihugu eh ntabwo nari nsomye neza ariko ntabwo yaba bisaba abagiye kumara iki koko uyu nguwo ashaka kujya muri komisiyo ya ekipe nasiyonali kandi ikipe itarazamura n'umukinnyi muri U20 ikipe kabagari mfaye none rero barakabagari se Nese muzaturutse. Rero bakayita. Nese kuyita bayaturutse. Nangize buri kongera rugende. Sa. Rugende ariko yazamuye rugende ajya nike na tutsi yaturutse muri giti kinyonyi. Nike bizimana. Nike bizimana. Nike bizimana giti kinyonyi rugende. Kinyonyi. Ako ruboneka aturutse. Kwa nuzi igatsibo kwa nuzi. Ubita. Yavuze ahita ajya muri Muhanga. Erone katiru muri etwari yavuye nyine kuri academy ahubwo ya santire ya Majabeli yabone karuna katiru ya katiru ya kahe ahita ajya muri gatsibo atajya muri etwari yavuye muri etwari ajya muri MS Muhanga eh ahubwo bureka afite muri munabiro cyo nawe cyangwa muri Rwamagana umuzamu reka da eh cyo muri Rwamagana rero Rwamagana yazamutse umwaka wa mbere umwaka wibanjije itarazamuka umuzamu wabari yari umuntu w'umunaruboneka nimba kirimo simbizi yes ubu ngubu nanjye ndemera ngo nge ntabwo nemera ngo na Juvenal
I'm not sure if you're a fan of the team. I'm not sure if you're a fan of the team. Ubundi bwo cyuvura keneye paka umuntu paka championat yabwiye ati cyuvira abakene cyo cyuvuza yatangiye championat yewe paka nubu rero jaravuga ngo rajye uwo mufana giye musanze akadinya gatare akaba shaka kujya ni muhanga ntago ngo ari mufana akaba rimwe shotse nyumishe muri championat haba ngo ndareba ni yareyo ngo ndareba ngo ni ya ngo aperi dosu umufana umufana n'umugira usiza akajyana nayo cyane umufana n'ujya irubava akajyana nayo umufana n'ugihuye akajyana nayo umufana n'ukina na mugore akaba ariyo ntabwo umufana ni ukuvuga ngo twakinye ngo na resport ngo reka ngeyo ngo twakinye ngo champion ngo turabanga iminsi mike ngo ako kimenyekora ku mutsinda bino bitego uretse urebe igitego cya kabiri kimenyekora ku kimutsinda uretse urebe kandebe ni nicyora ntabwo aricyo rero ikipe ya Kiyovu Sport gusa nubwo turimo turavanga bakwiye kujyayo Simubeshye rwose nashidikanya naga bafana bagiye Nyagatare bari buze kujya Muhanga naga bafana wa umubare urabari muto eh urabari muto ariko bagomba kujyayo ikindi kandi naga bafana bagiye Musanze bari buze kujya Muhanga ndakubwiza kuri ko abafana bari buze kujya Imuhanga kimenye nako na usinga ibitego byegereye sibikubwiye se nyina cyagito Jeff na dusubiriza inyuma cyagito cyakabiri rwose iki do I was in the room. Urakibuka tego cyabara yaraje neza agera neza ku ipoto tubona ko ntaje bishoboka ahita kubita gukira rushubura uca nyene kunuze nta cyane tego cyatuze cyaje ubundi cyapiri neza ipiri tuzamuka neza tujye muri noza muri prof uvuye ku giti kizamugutse yaraje nyene mu daho kugira funge ipoto we aza gutya amenye ngo mu bakini cyabara avuga ati rebura munyezamu ashaka kitse ko ngiye gupasa bakini era we ndashaka kwiruka ahita akanyuza neza naho akazamura gutya No, Was the same as a car. Niba Kiyovu Sandra izibizi ko nabo giye guhura barafata Serumogo Pitu na Bed ikipe igwe ariko uretse nyine kugenda bakora amakosa agiye atanga uretse kugenda bakora ari umutoza uri seri yagomba kugenda atanga uretse kugenda abantu bakora amakosa agiye atandukanye ubundi regisi kabiri ye nimbi kandi mati za apeli yarazikinye nyuma uriya Andre Randazi ni gucyo vuga gitangiye gukina na regisi kabiri ye nimbi rego umukinnyi witwa Gigi akinye gatatu yagukina nabi kabira zigukira se bwo sumuriro akinye gatatu yagukina nabi Gigi umukinnyi witwa Nyenzira Ofisi yarakira umukino numwe yarayo kinye mike cyane tsize igitego yabonye n'ibitego ako ajya gamasimbuye Cedric Ramirez Ramirez sezo sirashize
ubundi bari barakora kwa iracyadukundi Rick na Frodo na Kanavaro bakora no kwihande no bagende bahindura gati bafitemo ba baramazanya afitemo ba muzamiru wagira twarana Jihad bere muri forum w'umuzamu mwiza umukwemugaruye kimi Ase Jihad nari muri forum yavuye muso ko yavunitse Ya yari muzima ni ibintu byo guhindagura ubundi dore Kiyovu Sport igikombe kibuze kubera ko irimo irahindagura ibintu byayo bihora ivangavanga icanga igarura hirya igarura hino ndabeshye mu yindi mikino iribuze kuba kuri ku munsi wa 30 wa championnat imikino igiye itandukanye iribuze kugenda iba harimo umukino ikipe ya Rayon Sports zo gukiramo n'ikipe ya Rayon Sports zakina n'ikipe ya Sanarezi nzajya kwa Sanarezi ku cyumweru mu gitondo cya kare zarara ejo amahirwe urahiye hano rero yitonde kwa mirembe nta kuhava abintu baya byo kujya bahamagara abakinnyi buri segonda mu bahamagara guteza abategura bari gutegura abakinnyi se wa Sanarezi wabwira ngo ukisubwa yakosa abonabo agafaranga ni ubwatsi Bari gutanga kaje Dore nabyumvishe wa mu papa nakwerekaga ruhamba yashata arimo arabivuga Ayo mvuga ati champion yacu nshobora kurya harimo guharirana Ntabwo bishoboka rwose Wewe muri muraharira mugenzi wawe champion nshobora kurya rwose kirazira Umukino uzaba ku munsi w'ejo mukino ikipe ya Mukura Victory Sport n'ikipe ya Musanze FC Victory ya Sport ku munsi w'ejo urakira Musanze no kubura stade kugira ngo Peace Cup Oya bazakubura ni polisi na marine Abazakubura ni polisi na marine ku cyumweru polisi ni igomba kubanza gukubura stade Kayeza umukino wo hejuru nta kintu uvuze MVS na Musanze Musanze se ko nayo ukeneye amanota amwe ikeneye amanota ariko yakubitwa mpaye nka rero kugenza bitise kandi ikeneye amanota ariko yakubitwa Musanze se ya ingwe Ase Musanze ira virusi nako iravihuye Sanze yarakunda nabonye bahamagaye n'abakinnyi bazitabaza harimo ngo ba Isiaka harimo bande Musanze FC hanyuma rero ikipe ya Gasogi rero tuzakina n'ikipe ya Espoir kubu ngubu Espoir iraza Espoir igomba kuzana ataza bayihane sanga ifaranga se igomba kujyayo igurisha abakinnyi se hanze inakore test rero bizagumana Mugesera ni kubitwa nawe sigaye ahita imanuka Iyi Bugesera uzi ko wabona imanutse Ngiye Bugesera ikintu cyari Aha wabona imanutse urahazi Eric na Kasambongo biravangwa ni inshuti na Eric Ashatse kumuha ntiyakinisha Chabarara Ko Chabarara namurusha igitego kimwe Chabarara yaramaca agomba kuyikina Kandi Chabarara yabonye udukipe nk'utungu udashobora no kudukubita hat-trick Ya Bugesera imaze imyaka irenga itandatu irindwi ibamo ibibazo sinzi ngaho harimo amaderi bagiye batara bavuyemo sinzi ibi biki Bugesera njye imanutse byayifasha kongera kwisubira byawe na byiza kuko n'ubundi ni ikipe akarere ni kabaza amafaranga yo kwihereza ikipe ni ikipe ngira ngo ihora ku isoko buri gihe hasi ukibaza abo bakinnyi igura buri sezo badafite ikintu bayimarira ni management mbi n'ubuyobozi bubi ni ikipe ihora mu madeni y'abakinnyi bo abakinnyi barivuyemo ubanza na bamwe mire icyo barimo amadeni namwe menengera inshuti se nako ba mugabo Ismael uwo nangeze ngo uvuze mwemerengera inshuti kweri ndi bonye Bugesera itsindwa yaratikuraho Bugesera ndahise bira kumanuka rwose polisi na marine ni umukino udafite ikintu uvuze polisi marine ikeneye atatu uretse kuba polisi ishaka kujya mu myanya ine marine ikeneye atatu kurusha uko polisi yakeneye sofa guteze kandi yari yaragumye mu cyambere marine reba ku rutonde jya ku rutonde se we jya ku rutonde ukore imibare urebe ko itari muzamanuka ikomeje kwigira nabi kanze nde marine nta kumanuka se yamanuka ite ikipe iri inyuma ifite angahe banza urebe nyine ikipe iri inyuma marine ifite amanota 30 yaba wowe marine uzi ko itsinzwe marine itsinzwe Bugesera igatsinda Rwamagana igatsinda na Rutsiro igatsinda marine yahita imanuka marine ikeneye atatu kurusha uko ikipe ya polisi yakeneye kandi Rutsiro uri kumwe na Kiyovu
Rwamagana iri kumwe na ETC. Ikipe ya Bugesera Super AS Kigali. Uzi ko mari mari mwi mena go yeda tsilifti. Ubera ku kipe ya Marine kumanura. Kumanura. Sana izo yamaze byamaze ukuntu kwa batuva ngo yamaze kujya amata 33 muri championnat ngo bamaze kwiza. Kwisha kuri legeranyiraga nabo byashoboka. Mari guhera kuri Marine kugeza kuri Rwamagana City. Aya makipe uko arane agomba kwitorana izakurikira Espoir. ETC Rwamagana. ETC Rwamagana no kwizirika. Rwamagana izakubitwa hariya nabi cyane. Ni kubitwa nayo nireba nabiramanuka rero. Kuko Bugesera we gatsinze ibintu byayo. Ariko rutsiro bizabyagendekeye. Ariko rutsiro. Cyo giri imbere. Urusha amanota. Kare barana ni munota gwe irimo mwenda bitego bike. Rutsiro. Zifite 30 ariko. Zo zifite 30 na Rwamagana ifite 30. Kuma hano ifbaya ndikina 28 se. Inyiza. Rwamagana. Kandi je bifite 29 ari Bugesera ya 15. Bugesera kuma ifite 30 se ho. Nasi kwa njia Bugesera imbere kandi Bugesera iri inyuma. Ndi kubona Bugesera na rutsi zose zifite 30. Nari Bugesera ifite 29. Okay. Rwamagana siri kuri ifite angahe? Hano banye ni 28 ubwo ntabwo irapudete bingi. Rwamagana kubera ko yabiri inyuma kandi Rwanda 100 iri mwanya. Hanyuma none ubera ko Marine na Police. Marine ni kene ya 3 kurusha Police. Ubwo Police nta kintu hagitutu ifite. Mikino undi mukino w'ikipe ya Apr na Gorillas. Apr gore no mukino undi w'umunsi. Kubyo gore yakora kantu cyane. Tubyize. Mu mikino ama ekipe yahujwe nayo gore na Apr FC. Kanze ndebera. Babugwe uko Apr tarana uko gore ritarananganye na rimwe na Apr mu mikino itanu amaze gukina. Apr FC yarayitsinze. Ako mikino itanu iheruka Apr yatsinze Rwamagana 4-1, Apr itsinze Espoir 2-1, Apr inganya na AS Kigali 1-1, Police itsinda Apr 2-1, Apr inganya na Gasogi. Gorilla yatsinze Etincelles 4-1, Kiyovu Sport itsinda Gorilla 2-1, ikipe yitwa Rutsiro itsinda Gorilla 5, hanyuma Gorilla itsinda Rayon 3-1, Gorilla inganya na Mukuru busa ku busa Apr itonde. Apr iritonde hanyuma rero makuru ya 10 mikino nuko nabwo gatatu dufite abafatanye kuko bagiye batandukanye reka dukurikire ubutumwa bwa Intracofit kirungo atari kirungo mu Rwanda super fresh kabisa ku nkoko z'inyama na amasegonda kuba yabyibuye hanyuma kwigira umuhondo usa nk'umupira umuhondo full mu koko Yes, hanyuma rero rwo tunafitemo na Ingufu Gin Limited ndetse na Matera ya Rwanda Foma. Kata dukurikira ubutumwa bwabo twebwe turagaruka mu kanya. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofit kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofit iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage, Ingufu Gin, Castro Gin, Gin G&S, Club Whiskey, King Food Car, Medom na Rabiant Gin. Uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 39 52. Ukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba. Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Hanyuma rero twibereka dukomeza amakuru yacu y'imikino hamwe rero na Minisiteri ya Siporo ubwo ni Minisport hamwe na n'ishyirahamwe rya Basketball mu Rwanda ndetse no muri Afurika FIBA urikumva basinyanye amasezerano ubwo ishyirahamwe ya FIBA yasinyanye amasezerano na Minisport basinya amasezerano rero
aha igihugu kwakira igikombe cy'Afrika y'abagore giteganyijwe kuva tariki ya 26 Nyakanga kugera ku ya Kamena ku tariki ya 6 Kamena mwaka 2023. Ngibi iki ni gikorwa cyabaye ku munsi wejo rwose. Yes. Iki ni gikorwa cyabaye ku munsi wejo ku wa kane ku itariki ya 25 Gicurasi 2023. Taramugaye kurya. Ninde? Taizam. Urikumva ni igikorwa rero cyabaye ku munsi wejo ku itariki ya 25 nyuma yo gushyira umukono ku masezerano ya Perezida w'ishyirahamwe rya basket muri Afrika Anbar Olerio Manave yavuze ko u Rwanda rumaze kugira kwigaragaza nk'igicumbi cya basketball ari nayo mpamvu bahisemo kuzana iri rushanwa i Kigali. Kumva hanyuma rero Minisitiri wa Siporo Munyangaje Honore Mimosa we yavuze ko bazakora iyo bwabaga irushanwa rikazagenda neza. Perezida w'ishyirahamwe Nyarwanda rya Basketball Mugwiza Desire yavuze ko ikipe y'igihugu ikomeje imyiteguro kugira ngo izitware neza. Irushanwa rero rizitabirwa n'amakipe 12 agabanyijwemo amatsinda 4 aho buri tsinda rizaba bigizwe n'amakipe 3 group of 3. Amakipe 4 ya mbere azajya muri kimwe cya kane mu gihe aya kabiri n'aya gatatu azahura arwanira imyanya 4 isigaye muri icyo cyiciro kizajyamo amakipe 8. Kugeza ubu amakipe 8 niyo amaze kubona itike kubwongo no kubona itike yo kuzakina iyo mikino. Kumva ngo harimo u Rwanda, Mali, Cameroon, Mozambique, Nigeria, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Misiri ndetse na Senegal. Amakipe rero abiri ya mbere azahita abona n'itike y'imikino ya Olympique izabera i Paris mu Faransa 2024. Ibi ngibi ni impamvu ngiye nkeka ko impamvu baduhaye i Afromel Basketball nuko bagize nuko bare imyaka 3 twakiriye BIL twabyakiriye neza kandi babona yuko dufite n'abantu benshi babikunze dufitemo n'abantu benshi babikunze ku modele ganuze host country baragutangaje cyangwa ikintu wabakora ni nka nko kubishyiraho point kubera ko u Rwanda rwahawe kwakira imikino umwaka washize bakaga bongera bemeze neza noneho kuko bashaka kuri kwa kariza rimwe rubura n'icyumwe babagiranye ni bemeze kumwebwe mufite uburenganzira furu bwo kwakira imikino. Ubwo rero ibyo bihugu bigomba kuba biryamye hano 12 ngo hasigaye ibihugu 4 turabona itike ugaferi igahita irangira ryo mu Kigali hakongera hagashya. Yes, nyuma yuko rero tuvuye muri Let's to Remember nitwabura umukinnyi watunguye abantu benshi. Yes, to remember. Ubu ngubu noneho rero sasa ku munsi w'ejo ni Akagera Race. Akagera Race ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo guhera saa 8 urumva hariya igicumbi. Ni irushanwa rizaba iminsi ibiri. Ni irushanwa ry'iminsi ibiri. Ubwo rero basiganwa bazava ejo igicumbi. Hari ibyumba bace za Akagera bajya i Nyagatare. Bazagaruka umuganda urangiye saa 8 zuzuye. Bahagurukira nyine igicumbi amwe tudi Rwanda gisorezwa bajye Kageyo, Rukomo, Kiziba, Kagamba, Burimbi, Nyagahanga, Gatsibo, Gitinda, Ngarama, Karambi, Bibare, Mimuri, Cyabayaga, Kiboga, Rukomo, Nyagatare mu mugero bagira gute baparika hari East African University Rwanda. Bazavaho ngaho tariki 28 bazava i Nyagatare ku cyumweru mu gitondo cya kare bajye Ryabega, Gabiro, Kabarore, Rwagitima, Ndatemwa, Kira Muruzi, Kiziguro, Murambi, Gahini bagiye i Kayonza. Yes. Amakipe rero azitabira abanyamuryango harimo abanyamuryango ba Ferwasi harimo Benediction Club akazamo Bugesera Cycling Team akazamo Sine Elmay akazamo Cycling Club for All akazamo Fly Club Les Amis Sportifs Karongi Vision Sports Center akazamo Kayonza Young Star Cycling Team akazamo Kigali Cycling Club akazamo Muhazi Cycling Generation ndetse na Nyabihu Cycling Generation.
ubwo ikipe itarimo ni Masters iyo iyo irimo ahubwo nuko iyo iri muri UCI iyo muri Estonia eh muri UCI continental muri UCI continental teams nimwe nyine irimo eh inyine muri no rushanwa iyo muri UCI nimwe nyine irimo iyo iri registre kora ko nabari bafite no rushanwa bakinyo ngo babajyanye muri Estonia rushanwa rya Tour de l'Estonie ubwo abandi bazaba bari muri mukagira rese nyine birumvikana yes ubwo kumuso yeje abantu bari gicumbi muri wa muhanda mushya ubahuzana nyagatare azabarya show kabisa ameze neza andi makipe azitabira arimo Twin Lakes Cycling Academy akazamo Musanze Cycling Club akazamo Impesa akazamo Rukali Cycling Club ndetse na Java Innovatech iyo none niyo mbi cyane iyo ngiyo na Benediction umurimo waka reka Java irimo ba Joseph irimo murumuna we gahemba irimo ba byiza Renusi irimo ba Habimana Jairik irimo abakinnyi bakomeye bose barimo hari ubwo wajya muri Benediction ugasangamo abakinnyi bakomeye nka Patrick Byukusenge abitwa ba Nzafashwa na Jean Claude abakinnyi donc bano bakinnyi bose bakoresha mu kipe y'igihugu bari bari mu kipe yombi uko arabo ku munsi w'ejo rero bava igicumbi berekeza Nyagatare bazakoresha ibirometero 87 ubwo ngo ni ku ba Elite ndetse n'abari munsi y'imyaka n'abari munsi y'imyaka 23 ngo ni mu bagabo mu gihe aba Elite b'abagore ubwo nabigize umwuga mu bagore ndetse na junior men na women bo bazakoresha ibirometero 72 cyangwa ibirometero 10 hanyuma ku cyumweru Elite Elite bazo ya 23 baza ku kilometero 60 muri ruzaba waka hanyuma Elite women ndetse na junior men bazakoresha ibirometero 91 junior women bazava rya bega berekeza Kayonza ku kilometero 75 hanyuma rero twihuse cyane ko twerekeza ku mugabane wa Afrika muri Kenya ikaze ikipe ya Ulinzi Stars aho ni ikipe ya Kenya Police barazahora kubarahura kuno munsi mugiye ku munsi wejo ikipe ya Postal Rangers cyane ikipe ya Sofapaka Nzoya Sugar ikina n'ikipe ya Kakario Bank Sharks Nzoya Sugar ku mwanya wa gatatu Masai United zakina n'ikipe ya KCB Bidco zakina n'ikipe ya Vega Bullet Bandari ikina n'ikipe ya Wazito Taska iri ku mwanya wa mbere zakina Gurumaya iri ku mwanya wa kabiri Difference y'amanota imwe Maisha kuzatakaza igikombe tabiri Task Junior gatera finito bira birangiye Taranta na Kakamega Homeboys bari gukina umunsi wa 31 na rimwe hanyuma urutonde rw'agateganyo ko ruhagaze kanakubwiraga nenye bakibanje 33 nenye ariko haracyari karamanota 9 asigaye gukinirwa Task ni kura mu nzira ni kura mu nzira gormaya kandi Task yakinye na nzo ya Sugar kipe ya Benita Task 38 ya kabiri ni gormaya 33 ya gatatu ni nzo ya Sugar 60 ya kane ni Kenya Police 56 mu gihe kipe za nyuma eshatu ni Wazito 23 Vigo yamaze kugenda yamaze kumanuka Vigo yarabaga we 8 vrem kipe gakina imikino 30 ifite abantu 8 irimo mwende bitego 50 so byarageze gute kuya ah abazo ko abaze kugera ngo asigaye Wazito uko ko Wazito na Matare United na Matare na kora ko City Stars na Taranta zifite 33 ndiri ako City Stars ra mutsinze ya baro tikenderega City Stars na Taranta za mutsinze muzo na yahita manuka Matare United na yahita manuka Yes, hanyuma ni uko bimeze muri Kenya kumva Kenya Premier League bageze ku munsi wabo 31 hanyuma muri English Premier League Manchester United yakiraga nimugoroba n'ikipe ya Chelsea cyo biza kurangira ikipe ya Manchester United ikonfirmye guhita ijya muri English Premier League Champions League nako muri UEFA Champions League aho rero bafashijwemo na Casemiro Martial Rashford ubwo ngo rero aba ni abakinnyi n'aya ni amakipe azahita yikarifiye muri UEFA Champions League ndetse na Big Four barimo Manchester City twaye igikombe Arsenal ku mwanya wa kabiri wa gatatu Man U wa kane Newcastle hanyuma Arsenal yamaze gushyira hanze kit nshya bazambara mwaka 2023/24 nshaye ngo nanjye ngomba kuba nkufite vuba kabisa Visit Rwanda ngiriya hirya Ini jezi rwose ramaze kugera ku isoko ngo ngo bikoramo mwikoremo. Rwose nabonye ba Gabriel Jesus bameze neza cyane zibabereye.
dore ngo Gabriel Jesus Gabigol meze neza rwose Gabriel Jesus amaze kujya hanze ubwo ngubwo bashaka kuyigura nizere ko muri tayari abonye abanyarwanda benshi basigaye bambara ijezi nimba kwanditseho visit Rwanda ubitse chambara navuga ati avuga ko afana aka Kamega Homeboys niko avuga cyangwa ni afana ngo aka Kamega Homeboys niyo mba ndyamye ndi kumwanya wa kangahe Kamega Homeboys ari kuri top 10 ndi muri top 10 nta kibazo kabisa nta kitwaye hanyuma muri NBA Miami Heat yongeye gukubitwa umukino wa kabiri ibaze Miami vuyemo yabisebye amanota 119 ku manota 97 110 witwa Derek White akubisa amanota 28 yitwa Boston Celtics ifite imikino ibiri ikipe ya Miami Heat ifite imikino itatu yatsinze bwa mbere Denver Nuggets yamaze kugerayo ubwo nyine Denver Nuggets itegereje uzavaga ati Miami Heat itegereje ngo bazesurane kabisa yes ngira ngo rero amakuru yacu y'imikino yo kuri uyu wa gatanu twari twabateguriye cyangwa se twahisemo kugira ngo ibintu byose biri ku murongo ngo gusigamo ubutumwa hanyuma rero kadushimira umwese twabanye nawe kandi kadushimira Muzee Jeff ndetse na Iradukunda Yves bari ku banga bw'ibyuma Sadamu nawe wakoze cyane hanyuma kadusigemo ubutumwa bwa Star Time dusigemo ubutumwa bwa Nobilis Jean ndetse na Sentinelo ubundi dusigemo n'ubutumwa bwa Matela ya Dodoma twebwe tuzasubire ku munsi w'ejo ku isaha y'isatatu kugera ku isaha y'isatanu kandi nimugoroba n'ubundi muraza kuba mukurikira incamake cyangwa se amakuru y'imikino araza kuba agezweho mu makuru asanzwe katusubire ku munsi w'ejo wari uzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwa ubuzima uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board wari uzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis Guta Jean n'agasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire si indyoshya buzima Sentinelo icyanga kidahusha icyaka Nobilis Guta Jean na Sentinelo zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries aho iwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 31 83 83 cyangwa 0789 71 76 46. Kuryama heza ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ni uko wararebye kure ugahitamo matera zifite ireme zikorwa n'uruganda rumaze kugira uburambe rubakorera matera za Relax Foam na Dada Mattress. Abifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali ku ruganda rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo utambitse ibumoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana. Abifuza kugura kuri detaye ni mugana acururizwa matera hirya no hino mu gihugu mubaze matera za Relax Foam na Dada Mattress. Barangura matera nyinshi ntimugire ikibazo kuko tubafite imodoka zibagereza matera hirya no hino mu gihugu. Ku bindi bisobanuro mwamagara kuri telefone 0788 64 98 28 cyangwa se 0788 45 43.
guru kwezi uhabwe yisumbuyeho. Gura bonma y'kwezi urebe buke yo hejuru kuyuguze. Uguze unique cyangwa super buke ahabwe iminsi itanu y'inyongera. Biryoherwa na Magic Sports TV. Shede yoyo nyine ikwereka shampiyona y'u Rwanda live. Mucikwe n'imikino mpuzamahanga nka CAF Champions League, Confederation Cup, bakunzi ba Cristiano Ronaldo, Nicolas Four Times, Bundesliga, bakunzi ba basket, tubafitiye na NBA Star Times. Ibyifuzo byanyu ni inshingano zacu.